Ya numuji numukino watangiye neza ariko nago urangiye neza kuri ngiye kuko amanota 3 nabonaga nyafite nibura ku rugero rwa 98%. Ariko biranze mbonye rimwe ndashima Imana kuko rimwe no kuri ape na gara amanota mabi. Tuko twabonye ku mukino wa Rayon Sports konsentrasiyo y'umunota ya nyuma n'iki kiri kubara ku kibuga gicumbi umunota ya nyuma mukino. Ya biragora burya gukinira ku kibuga kiraki kimeze nka hari ibyatsi ukaza kwitapi uraresist ukaresista bikageraho bikanga ariko nuza kureba kuri Heroes yansinze 2 ku busa reka turebe nabyo ku munota wa 70 inandagomboro wa 90 mbona cy'akabiri bivuga ngo rero hari kigenda wenda kigenda gikosoka nico tujye gukosora nico tureba tukabona makosa tukabasha kuyakosora nko cha hawe carte jaune ntago wishimiye imisifurire ni iki wakoze kubyo waguye carte jaune ah ni benshi bazibonye buri nange nayibonye nyine n'ukugenda ngareba ubundi nazongera kuyibona ariko nagari cyataye nuko nashobora kubona renze umurongo wanje cyangwa arbitre akaba yabonye hari ibyo hari reaction itari nziza cyo giherera arbitre ni wujija aka kuba yamaye jaune ndumva n'ukujera izindi match ugawe nta kibazo wagize ku mistake y'umunsi na na kibazo gikomeye imisifure yabaye myiza wabonaga impande zose ari byiza ari kuri aperi ari iwacu hose nta kibazo mumana navuga kuri iyi match coach tubwire kuri insida zabaye hari yabaye wenda uri mu mukino utabonye ariko mbere y'umukino twabonye abakinnyi bawe bajya mu izamu hari n'ibintu bafite mu mukino hagati ngo hari umuntu wanyu sinzi nabo baza no kumutubwira niba wamubonye nawe wayabohotewe tubwire byagenze gute ko hari ibintu byinshi biri kumugwana hanze Chabarara ni umukinnyi waje aje gukinira Gicumbi. Ubu aka kanya yari hari nk'umukinnyi nago na lisansi yabonye kubera wenda ibyangombwa bye byari bitaraboneka. Kuba yahotewe icyo turaza kwiyambaza inzego zibishinzwe zifashe kuri Chabarara. Naho ibyo wabonye ubanje ijambo ngo narindi muri iriya ahubwo wenda uza gutunga mikoro mubo wabonye gye naga ibyo mbizi na nibereye muri vestiaire ndi concentre kuri match n'abakinnyi babyitekereje ubwabo bishoboka ko ari mind game bishoboka since nago mbizi ubwo waza gutunga nabonye mutunga abakinnyi mikoro mwaza kukibabaza gye ubyanje kwari ugutoza ibyo bindi sinabibonye ariko ko cyenda akabazo kamatsiko kuki wenda gicumba ryo mwene misimu mugwe bijyanye na Sindi buvuga izina ejo bundi warebye match kuri regional nago nzi yariyo ariko nago wabonye se ibindi ariko birashoboka ko insina ngufi hari Gicumbi umuntu ngo yasenze mu izamu abandi barasengera hanze abandi barasengera nago ibyo kuri Gicumbi cyo si kibazo we nkuye kujya nsubiza ikibazo cy'abakinnyi banjye performance zabo uburyo bitwaye uburyo twatsinze match uburyo twanganyije uburyo twatsinzwe naho ibindi byo hanze buri wese mujye mu mutunga mikoro wo mwabonye yakoze ibyo abashe kubabwira kuri icyo kibazo Coach harabura imikino itatu ngo faza rirangire muri muri zone mbi muri muracyari ku mwanya wa nyuma imibare iraza kuba iyihe kuri Gicumbi mu gihe nyiri umutoza wungirije ariko wahawe inshingano zo kuba nkora nk'umutoza mukuru nzakora ibishoboka byose ngo Gicumbi nimanuke n'igihe nzaza hazaza umutoza mukuru nzakora contribution yanjye kugira ngo Gicumbi nimanuke kandi nkurikije abakinnyi uburyo bari kumva tukabasha kubereka block dukeneye ku ikipe nkuru bakabasha kuyigerageza nagi Gicumbi zamanuka kubera Imana On peut dire deux points perdus. On peut dire comme ça, c'est deux points perdus depuis le début de match. Depuis qu'on a dit que c'était un tabiri du takage. Twavuga gutyo ko ari amanota abiri dutakaje. Kandi niko byari bimeze kuva ku ntangiriro z'uyu mukino. Kuvuga bemere ko Gicumbi zakira APR FC kuri iki kibuga. Kuko mumbabariye kubivuga. Ariko ndashaka kuvugisha ukuri. Dufite ikipe ya APR ifite abakinnyi 10 bakinira ikipe y'igihugu. Tuba dukeneye gukinira mu buryo bwenda byibura ku bunyamwuga. Kugira ngo kine umukino ahantu hameze neza hari umwanya uhagije hagati y'abakinnyi n'abafana n'abakinnyi n'abatoza ni ku mpamvu z'umutekano wabo ikibuga cyiza wakinira umupira urwambaro rushobora gusobanuriramo abakinnyi kugira ngo bishime banisanzure ahantu ho kwinjirira muri stade aheshe mu rwego rwa shampiyona y'u Rwanda tranquillité leur intimité une rentrée au stade qui mérite le comment on dit le statut du Rwanda League hein mais jouer dans des conditions comme ça c'est même pas le UDI ariko gukinira mu buryo rwose nta nubwo ari nkaho baritanyeje imyaka 17 cyangwa 19 sahano gukinira mu rushanwa twari tubizi kuva ku ntango ko biri butugore twagerageje gukoresha ibyo dufite ikibugo gacyo ni gito ku buryo byari bigoranye gukina umukino wacu no guteza ibibazo duhanganye ariko navuga ko inota rimwe mu bihe nk'ibi ari sawa
gusa ikibabaje kurushaho ni ukubonekesha umukinnyi w'ingenzi nicyo kimbabaje cyane nagatsinzwe umukino ariko si ntakaza umukino qui est considéré comme l'un des arrières. Uyu munsi natakaje umukinnyi twari tukigarura. Ni umukinnyi ufatwa nk'umwe mu beza mu bakina mu bwugarizi bwo hagati mu Rwanda. Aho ni ikibazo cy'ikibuga. Kandi singe bizagera ingaruka gusa. Ni umukinnyi w'ikipe y'igihugu. Uyu munsi Ange yavunitse. Ntawamuvunye. Byatewe n'uburyo ikibuga cyari kimeze. Gusa ntihagire uvuga ko umutoza wa PLF arimo kwibasira abantu. Oya, ngiye gushaka uburyo twasigasira isura nziza ya ruhago yacu. A présenter une bonne image du football local.